Nese kibazo kibazo. None ho umvira igitangaje. Nari nziko byibuze azamfasha ku wenda gushaka mama wanjye. Ariko umve ngo ubona ntambaraga bishiramo ambwira ngo mbese ndi kubera izihe mpamvu nshaka kumushaka ngo ni mwihorere ngo nta mpamvu yo gushaka ngo umuntu wadutaye nge rwose sinzi nanone shiri ku rundi ruhande numva ko icyo kintu yavuze aricyo urikize mu mwibase bigenze bite ya tatuzi ko uko Nadia yagiye aryambaye mise mbyibuka namubonye mu gitondo aryambaye agenda kayumba narakowe Gaira, si mina kugi. Nagure ibitangiye kutubaho. Ryari nambara na namwe imyenda. Ukoko. Uri kumbaza iki? Nuko nyine mbikubwira ngo byumve. Biri seriye na amafaranga mfite. Ndashaka rero. Nuna na amafaranga. Ya yandi yose kandi ntugire na makusigaze. Ndabizi basi wende hangana nzaya gushakiranya koherereze. Ariko na amafaranga. Kuko n'ubu ngubu mfite ikibazo kiri mu ngo buri ejo nzajya kumva numve aramfashe nanone agiye kunteragura ibyuma usanje ndanapfa. Ntacho yagoteraga mama we. Ntimukaje mubesha ntimukaje mwihisha mu bantu ntacho yagutera. Hanundi buryo mbona nakemura mu kiriya kibazo kuko nticyakemuka usibye gukomeza nakunda gahera kandi nkamukunda nirengera ndetse nanateganya kwirengera ingaruka zahura nazo mu buzima umunsi yanamenye ko ari njye wakoze ibyo akuri igisubizo cya kimwe cyonyine iki gisubizo uri pro mpuga akaba mu buzima ntabwo nareka ugashaka nanundi mugabo ntabwo nareka ukajya kuri ubuzima Ukuru muri zameze ngo giye kumwongera ibindi bikomeye. Oya. Sha. Reka tujye muri sala. Tujye gufata kuri bya cupa rya nze n'ubundi. Hanundi buryo mbona nakemura mu kiriya kibazo kuko nticyakemuka usibye gukomeza nakunda gahera kandi nkamukunda nirengera ndetse nanateganya kwirengera ingaruka zahura nazo mu buzima umunsi yanamenye ko ari njye wakoze ibyo akuri igisubizo cya kimwe cyonyine iki gisubizo uri pro mpuga akaba mu buzima ntabwo nareka ugashaka nanundi mugabo ntabwo nareka ukajya kuri ubuzima Ukuru muri zameze ngo giye kumwongera ibindi bikomeye. Oya. Sha. Reka tujye muri sala. Tujye gufata kuri bya cupa rya nze n'ubundi. Gitondo izi zose aho tahiye mige. Ankiriyoza. Reve mwankiriyo nzajya ntahe ntahe. Izagisa. Akubundi we ntago uzigera uhinduka. Egake. Ubije kintu cyose ni wowe wakinyoye. Eh? Ibyo tubyihorere. Umva mige, umva nkubwire. Buretse ariko tuganire niwe nicaye hano ntegereje. Ninjye wari utegereje isaha uri kugiye nayo niyo mpamvu ubonye ndaye nicaye muri sa ndabavuga mige amafaranga yose ari hehe ugize ngo amafaranga ya yose ahembwa buri munsi wayashyize hehe amafaranga ya yose asa mige hagezeho uteze isoni uru rugo umukozi ahembwa amafaranga uyamwaka waretse se ariko banze bwira amafaranga yose ari hehe ako niki ni ibiki urimo kunshaka amafaranga ya yozo ari hehe ngo yigendere Josephine asura muburanira ako
ariko wa mpungu wabaye gutuzahinduka ajya ariwe waretse kuneza icyaka kwiyonzo gatari yo wayibuze nzoga nayo ngiye nayo amafaranga ya Josephine Josephine niwe wakubwiye kuza kunyishyuza nyine Josephine asura mushinzwe ibyange na Josephine ujya kubyivangamo birako ako bige urumva ko nuri kumvugisha ako mbona imbombo nari nje wakwiteje nje watumye umenyera ibintu byose nimba nimba nininyuri yanga cyakintu nimba kinje ni cyakintu none utangiye no kuzajya wivanga mu buzima bwanje bwite urumva ako mege ubu nta soni nasono natinyuka vuga isoni zike urafata amafaranga umukozi yahembwa ajye kujyana iwabo ukagenda ukayamwe ukagenda kuyamwe birakureba se birakureba wari yicaye uroga data umugira ikintu kirangaho umuntu utakibasha no kunyumva ibintu byanjye byikaragamo ibyo ushaka none utangMige waretse waretse ukajya kujyamiza inzoga ukazireka Mige ndazimwa niziri muri ino nzu zose ndazimwa urumva nta kintu n'iki na kimwe wigeze umara rusibye kuroga data namara Mige waretse ari kamagambo uri kuvuga ko ejo tutazayasubiramo uravuze ngo nasaze ibi bintu uri kunkora kurabona uravuze ngo nasinze wanyuye wanyuye afinda amafaranga wayashyize hose basi ese ubundi yaguhaye akazi ko kumwishyuriza Mige uranze uratunanye genda naniranye wanda yawe Mige, Mige uratinyutse urakubise. Uvuze ngo mbere. Uyu munsi wanyiza he kuko Mige. Niki ntakoze ngo umurere wa mwana we. Nagusanze uri umwana muto ndakurira kugeza kugejeje amasaha. Ariko uratinyutse none usigaye umubita. Mige nagira ngo nkubwire ngo sinakubyaye. Ariko nakubereye umubyeyi aho nshoboye. Nu mă bine, aușu. Ii bine acum, ce am găsit rânga? Aușu. Ii bine acum, cum am găsit căruci rânga? Ii ce am găsit un goi au? Ce am găsit ia? Ne cântă cu tine. O dia ma cu ani.
Alo. Tani uri mu rugo. Mbarumbwire mbarumbwire. Ngire ndapfuye uri mu rugo mbarumbwire ntimburi mu rugo gusa byonyine. Ya, mfite ikibazo gikomeye. Nshaka kuri ari wawe sha please. Ngira mbira. Mana yanje. Wibaye banyishe mbira. Tani. Ibintu bimbaze ngiza aho sha please. Ngira. Yego. Ntabwo mbazi nanjye pe. Icyo nshaka nuko unyemerera nkaza kuri ari wawe gusa ibindi turabivugana mpageze. Shaura umfashije pe urakoze. Awe. Sawa. Kwe. Se mama, uririmbire. Ndirimbira umuntu. Cyangwa ushaka ko dukine. Dukine. Oya. Se mama, ko mbona ko ufite indwara. Bazagiye kwa muganga bakaba ari bo wivuriza. Rero mbwire mwana wanjye. Indwara mfite kwa muganga ntacyo wayikoraho. Să vă mulțumim pentru vizionare.
yabonetse ibyo yabize ko iminsi yose mbikubwira mbona mva mu mwuka wongera kugenda uba mukeya ariko kuzajya ugenda umwitaho nzagenda ngarura imbaraga si byo naho uyu mukobwa se mukomeza mbere hamwe niba ashaka mama niba ashaka ukamba hafi ukamba agacyari mama ubundi iminsi yawe yose uzajya witaho si byo mwana wawe mama rero se uzakira nzakira nzakira aho muba kandi ndihavugukira si byo nubwo mba numve ntajya ari nkeya ari kunyitaho ndabibona tuzagumana tuzagumana mese urumva hari ahandi najya mama ntuzansiga ndagukunda nanjye ndagukunda mwana wa nanjye ndagukunda ntabwo nagusiga Yozo Bitezi None se nguye Akosite Kuza utavuga n'ukuntu ari nahangayitse telefone zawe ntiziriho ndi kuguhamagara ntizicamo none uraraje nta no kunsuhuza nkaho twararanye ese ubu sisi se uri gukora ibi bintu byose biri kumbaho what ndimo ndakora ibiki muri abagome gusa twakoze iki kandi ndumva none se nitwe twakubwiye ngo ari hanze ndari hanze si iki ntabwo mwateje abantu ngo baze banige banyice kugira ngo singaruke muri uru rugo muri abantu babi nawe nakundaga nizeraga nari nzi ko uri umuntu mwiza nimuvuga kugira ngo urimo urarota hari abantu bashatse kukuniga bare banize kandi banigaga bambwira amagambo yerekeranye no muri uru rugo no byerekana ko ari wowe wabikoze nimba atari wowe ni no Chris igeze aho ngaho se kubivuga nk'awambonye bakunize se bakunigiye wowe ko banigaga bambwira ngo mfe ubuzima bwawe ngo ubwo urabona mfite umutima ugeze aho ngaho ku buryo njye najya gushaka abantu baze bakugirire nabi mwese wumvaga ko naraye he mwese ndabizi ko njye naguhamagaye nimero yawe ntuyifate muri abantu babikuze reka nkubwire wirakara umbwire uko byagenze umbwire amagambo bakubwiye kuko njyewe ubwanjye ntabwo icyo kuza narikora ukuntu ngukunda ukuntu mbashaka ko tubona anganishenye ubuse urumva mfite iyihe nyungu zo kubona najya guteza abantu ngo baze bakugirire nabi gutyo umusore yaje araniga akambwira ngo uva mu buzima ngo bwa gahera ngo nutawuvamo nzakwica araniga arambwira ngo nimba ari naho utashye ngo urarara upfuye ambwira amagambo menshi cyane niyo mpamvu ngiye nahise igenda njya kwirara ku mfuto no ibyo bintu uvuga byabayeho koko ntabwo nzi ko uzantekerereza ibintu bitari byiza pe ariko se urumva ibyo binabikora utekereje wowe ku giti cyawe
urumva ibintu nabitekezanye nabikora naraguhamagaye gusa tubana hanga urumva narengambire ko wawe ah no nukore nziko nzishwa n'agahinda nimbana nawe nziko nibwo ngiye kubaho neza Rikanga ne musike mwunshakira abantu ngo banyice. Ariko se bande wowe? Wanjye na gahese basi. Wande koko nimba uravuga numva ibo bishoboka. Ubwo umva nga mu rwendo gufite cyane. Sister nimba atari wowe ni papa. No, inde papa. Ariko wagiye ureka. Ubusa urabona papa afite uwuhe mwanya kuri wowe kurya ajya kuri bajya gushaka no kuba bakugirira nabi. Ariko mbaba ari cyo kintu kiko no mu mutwe. Papa ngewe ibyo bintu umva twikure mu mutwe urumva ibyo bintu twakuzanya hanga kugira ubahanga hatubane nishimi urumva ubwo urumva nakuzanya hanga kugira ngo ndetse ndi umuntu wonekereje ibyo ninde ariko reka nkubwi bumbuye n'impamvu babana kugire nabi ariko nawe sister nawe ujye wiyorohereza reba ukuntu bawagiye wambaye ibyo se bihuriye he ndahurira se wasanga ngo gane bajoro ndamwaho bagashaka kugira nabi wenda bakavuga ayo magambo wenda batuzi ntabise bakuvuga none se niba batuzi wenda bazi kutahanga reba ukuru bawagiye wambaye nige se ubonye wambaye gutse ubyo reka kwambura nk'akarara ubwo ni mutara umukobwa mukuru sinzi ko ahubwo ndamba se birakureba ubundi ndakwiyambye nta nubwo bikureye byo ko nambaye none se undi ngende inderwa murebera mu kongo mba kwamba muzamugenda mwigize ukuntu Ubuse wari wagiye gutembera se umuntu avuga kazi yambaye gutya Ni imyenda umushuti wanjye yanyije ngo niyambare ikomeze nkesha umuntu Cyenda Habo ubu bakakubona gutyo bakajya ngo muri mugenzi wabo urakara mugenzi wabo warangiza kuza kuvuga ngo twabigize muri rwanda ngo mve mu buzima bwawe Na so ndungo ni wabe Ari wowe ni so ngomba kubisengera bintu bintu ko muranyo Inyandiko ya gahinda kanjye n'umubabaro mfite bikubiye mu kitanago cy'ubuzima bwanjye Inyandiko ya gahinda kanjye